kwitaga kirorini oya kirorini rukwayo yari amazi undi ni dedeti yifu yifu batera mu makaho umweru bahungiraga ibishyimbo bahungiraga ibishyimbo noneho rero ndawufata ndawutunganya neza mu gasafuriya nshyiramo utuzi duke yakaba gakoma ndawufata mpagarara mu nzu yanjye nari umukatolika icyo gihe ndahagarara mu nzu n'agasafuriya mfite mu ntoki gutya karimo dedeti ndambura ukuboko gutya ndavuga nti Bikira Mariya we ubwo rero ndagiye nta kundi mfata wa muti ngiye gushyira ku munwa yumva ijwi ry'uruhura barushye n'abaruhura yumva ijwi hari ku manywa sinari nsinziriye si kurota si indoto si n'ibitekerezo numva ijwi rirampamagara ngo mu izina ndamuhamagara mu izina ngo yewe Vianney buriya imana iratuzi izi n'amazina yawe irampamagara ngo yewe Vianney nditaba ndi karame irambwira ngo wikwiyahura ngo ndabizi ko ubabaye ngo ndabizi ko ufite agahinda mu mutima ngo abikuhereye none ntukongere kunywa inzoga ntukongere no kunywa itabi kandi agahinda kose ufite kazarangira umutima utereka hasi ahubwo ntangira gutekereza ngo uyu muntu uvuze ngo simwiyahure ninde cyangwa abwiwe n'iki ko ndi bwiyahure n'umugore wanjye ko ntigeze mbwira ko uyu munsi ndi bwiyahure uyu muntu ninde ndatekereza ndasohoka njya hanze nzenguruka ku nzu ndeba hirya ndeba hino ndeba ahantu hose sinabona uwo muntu ngaruka mu nzu mbese ndavugira nyoberwa ibintu bibaye numva iryo jwi ryagarutse ryampamagara ngo yewe Vianney nditaba ndi karame irambwira ngo mbese mbiyamenye uwo muvuganye ndavuga ngo ntabwo namumenye turabashuhuje mu izina rya Yesu mwebwe abadukunda ku Mpanda TV no kuri channel yitwa Iyabivuze TV Pluto nayo nibyibagiwe ya iyi channel yitwa Iyabivuze TV Iyabivuze TV ni channel imaze iminsi mikeya ariko iri gukurikirwa cyane kubera abakozi b'Imana bayikorera bayivugiraho ubutumwa bwiza kandi turabishimira Imana ko abantu barimo kumva ubutumwa bwiza hari igihe tuvuga ngo irakurikirwa bakavuga bati buriya views zabaye nyinshi babonye amafaranga menshi nuko baba batubwira ariko mu bigaragara rwose twebwe intego dufite ni iy'ubutumwa bwiza ntabwo dufite intego yo gushaka amafaranga dore ko abantu babazi ngo ni amafaranga dushaka ni ubutumwa bwiza twifuza ko bugera ku isi hose gusa ariko n'ayo maturo tuyabonye nta kibazo n'abantu bashinga isengero bakabwiriza ubutumwa bwiza bakabona ku maturo natwe tuyabonye nta kibazo rwose ya rero Iyabivuze TV ni channel ihagurutse kandi ihagurukanye imbaraga nyinshi Imana rero ibahe umugisha hanyuma rero iki kiganiro kizanyura no ku Mpanda TV Mpanda TV ni channel imenyerewe abantu bazi iyo uyishatse urayisacinga wandikamo Impanda akanya TV ukahita uyibona iyo channel Imana rero ibahe umugisha iyo channel rero Impanda TV ubwo iki kiganiro kizanyura kuri izo channel zombi uko ari ebyiri Imana ibahe umugisha nakagaruka ku Mpanda TV rero nkuko bisanzwe yewe nitwa Hategeka Imana JMV hano imbere ya kamera murahabona umukozi w'Imana Imana yatuzaniye ni ukuri pasiteri turagushuje murakoze cyane turagushimiye cyane kandi ko wakiriye ubutumwa bwiza wakiriye ubutumwa bwa butumire bwacu ukaza ku Mpanda TV kugira ngo ubane n'abakristo bakurikira Impanda TV cyangwa se Iyabivuze TV Imana rero iguha umugisha mushumba wacu wakiriye abantu bafite amatsiko yo kumva pasiteri ubutumwa bazaniye cyane cyane ko ntago bimenyerewe hano kuri YouTube kubona abapasiteri baza kwigisha abantu ntago bimenyerewe ariko turashima Imana twebwe ko ku Mpanda TV wakiriye ubutumire bwacu ukaza cyane cyane tuba tugukeneye abapapa nkamwe mufite ubuhamya mushobora kugira icyo muvuga kuri Yesu
ibyiza mwabonye kuri Yesu mufite byiza byinshi mwavuga kuri Yesu Imana rero ibaho umugisha ndagira ngo rero shimira abadukurikiye bari muri Amerika n'abari mu Rwanda Burayi I Burundi shuti zacu zidukunda mugubwe neza kandi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mugira ubuzima Imana ishimwe cyane reka rero sabe pasteri abanza bibwire namara kubibwira ubundi musengere noneho abagani adoganirire aduha ubutumwa pasteri karibu ku Manda TV no ku yabikoze TV murakoze cyane amina kubadukurikiye mwese ndabaramukije mu izina rya Yesu amena muraho cyane muraho yego yego nimukomere cyane amazina yanjye nitwa Himbana Viane ndi umupastori ukora mu itorero rya Pentecote ADPR ari ya Kimihurura mu mujyi wa Kigali amazina yanjye nayo murakoze cyane ya pastor rero Imana iguhe umugisha pastor ndawakiriye namwe kandi njyewe iyo mbonye abapasteri nkamwe mba numva ari igisubizo kuri njyewe kandi mu ruhande rumwe mba nanashimira Imana kuko iyo ndebye uburyo mwa bamwe mujya muduhamya ukuntu mwakijijwe muri batoya mukabana n'Imana uyu munsi mukaba bumeze imvi z'uruyenzi mukiri imbere ya Yesu mukimukorera ibyo mbirebye mbona ko ari ikintu gikomeye cyane ibyo nabyo mukwiye kubyoye ni n'ubuntu butangaje bw'Imana mwagiriwe ari yo yavuga n'Imana nange uzashoze nzasaze ndi umukozi w'Imana njya mbisaba Imana kandi numva kandi Imana iratanga ntiyimana Imana rero guha umugisha ndagira gusenge nimara gusenga ubundi twinjire mu kiganiro murakoze cyane data wa twese uri mu ijuru ndagushimiye bwa pasiteri wadutumiriye kugira ngo atuganirire aduhe ubuhamya twigishe ijambo ryawe aduhe amateka ndagushimira ko wamuzanye wamurinze mu nzira yageze hano amahoro uhabwa icyubahiro kandi nanjye ndagushima ko wafashije bikagenda neza icyubahiro ni icyawe nirukanye abadayimoni barwanya ubutumwa mu izina rya Yesu Kristo nirukanye imivurungano y'umwanzi mu izina rya Yesu imitego yose ya Satani nayiteguruza gusenga mu izina rya Yesu ubane natwe udufashe kandi utugirire neza urakoze Mana ngaho udufashe kandi uturinde mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu abadukurikiye bahabwa umugisha n'Imana ubwa Yesu amen amen ya rero pasiteri gubwa neza ku Manda TV no kuri yabikoze TV turishimye cyane nanjye nuko abantu bakubu rero umuntu akikubona bafite amatsiko Ahubwo ati se pasiteri atuzaniye ayahe makuru pasiteri atuzaniye ubuhe butumwa ariko ndabizi ko ufite byinshi pasiteri ariko pasiteri ndagira ngo wenda nkwibarize ibintu bibiri numva ariko icyifuzo cyanjye nakubaza ibintu bibiri icya mbere ni ahantu n'ibyiza waba warabonye kuri Yesu byiza waba warabonye kuri Yesu ni byinshi byiza waba warabonye kuri Yesu kuko impamvu mbivuga tuba dukeneye no kumenya ese ni ibihe byiza waba warabonye kuri Yesu mu myaka mumaranye ubu abantu benshi bafite amatsiko yo kumva ibyo byiza kuko abantu bahuye na Yesu mu mwaka umwe mu mezi abiri bari gusenga bavuga bati se nanjye azabinkorera nanjye bizagenda bityo icyo ni kimwe kabiri ntashaka ngo utuhe amateka y'ahantu Yesu yaba yaragukuye aguhamagara ibyo ni uko ari bibiri aho Yesu yaba yaragukuye aguhamagara n'ibyiza warabonye kuri Yesu kugira ngo uze kubidusangiza byose tubyumve ni icyifuzo cyanjye ariko uko umwuka aragenda kuyobora hasi rero ni karibu dupfundure ku gaseke Imana yaguhaye murakoze cyane icyo natangiraho nicyo kibazo cya mbere umbajije uti ibi ikintu bintu byiza wabonye kuri Yesu bitubwire ibintu byiza nabonye kuri Yesu ibyo bisubizo byo ndabisubiriza mu kintu kimwe nabonye ko Yesu ni umwami amen ikindi namaze kubona ko Yesu aruhura abarushye n'abaremerewe ibyo bintu nabibonye ku mwami wacu reka mvuge kandi ikindi namubonyeho ntabwo arobanura abantu ku butoni ntarobanura abantu ku butoni mu mahanga yose umuntu umwene yakamwizera umwami aramwemera hari ahantu bajya bavuga hari ijambo rivuga ngo
abanjye ndabazi hara iryo jambo umuntu warisomye ashavuga ati se imana ubwo ntirobanura ku butoni niba ivuga ngo abayirabazi kandi uko abantu bose bakavuga bati ko twese turi ab'imana kubera iki imana yashyizemo ako kantu ngo abayi ngo ukora ibyo gukiranuka urushyizemo ikizema kantu urumva yaranavuze iti nkunda bankunda aha kandi abanshakana umwete bazambona ako kantu ko nakavugaho ikintu buriya imana yaremanye umuntu umutima utandukanye n'uw'inyamaswa n'uw'amatungo n'uw'ibisiga n'ibindi iha umuntu umutima wo kumenya icyiza n'ikibi ndi umwana muto najyaga ntekereza urumva sinari nzi ibyo ku mana cyane ntabyo nari nzi ariko najyaga nicara nari narize mu gaturika ndi umwana nkumva amategeko y'imana uko bayavuga uko ari icumi nkayumva igihe kimwe nkajya nicara ndi njyenyine nari umwana mutoya nkajya nicara nkayasubiramo nkabonereka numve ko njya ntunganya amategeko y'imana nkumva ndabitekereje katangira ku rya mbere irya kabiri irya gatatu irya kane n'irya gatanu ngasanga amategeko y'imana yose narayishe ubwanjye nkabyumva ko nayishe ahubwo ngasangamo amategeko abiri irivuga ngo ntukice nkumva nta muntu nigeze nica itegeko rya kabiri ni irivuga ngo ntukice niryo ryansindaga cyane irindi ni irivuga ngo ntukavugire izina ry'imana ubusa ntukavugire izina ry'imana mu busa cyangwa mu binyoma kumva ayo mategeko yombi aransinda kumva aransinda noneho nakumva nsinze nkitwararika nkavuga noneho uhereye none nditondera aya mategeko yose bwakwira nkongera nkikontra ngasanga yose nayishe ayandi yose n'ubundi nari nsanzwe nica nkumva n'ubundi nayishe noneho urumva imana irandeba ibona ko njya ntekereza ibyayo nicyo yavugiye ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona n'ubwo buryo imana ntirobanura n'uko wahemutse nahemutse imana rero nayibona ko mbabazwa nabyo mbese wabigereranya na wa muntu wari ugiye i Yerusalemu gusenga w'umunyetiyopiya wari ugiye i Yerusalemu gusenga imana iramureba ibona ko aragenda ariko arashaka imana arakabakaba ntazi ahantu yayibonera ariko akora urugendo rurerure akajya i Yerusalemu imana ibibonye ibona ko agenda ariko atazi ibyo arimo neza imana ihagurutsa Filipo iyo nkuru urayizi bahagarara ahantu ku muhanda amutegereze umunyetiyopiya araza ngo ahageze ngo Filipo aramuhagarika ngo yarimo asoma uwo munyetiyopiya ngo yarimo asoma amagambo yanditswe muri Yesaya ngo bamujyanye nk'intama igiye gukemurwa ubwoya ngo nk'uko intama icukiye mbere y'uwikemura ngo niko atabumbuye akanwa ngo urubanza rwari kuri we ngo barudusizeho Filipo aramubaza ati ibyo usoma uri kubyumva umunyetiyopiya aca bugufi aravuga ati ntabwo ndi kubyumva ndasoma ariko simbyumve nabibwirwa nande bibiri iravuga ngo Filipo ahera kuri ibyo yari ari gusoma amubwira inkuru ya Yesu uwo munyetiyopiya ngo aranezerwa ngo ageze aho ngo ahagarika igare abwira Filipo ati jya mu igare tugende ngo bamwinjiza mu igare rye ngo baragendana ngo agende amuganiriza ibya Yesu ngo baza kugera aho amazi ari ngo iyo nkone ihagarika igare abwira Filipo ati ibyo umbwiye ko nabyumvise wambatije ngo Filipo aravuga ati niba wizeye umwami Yesu nakubatiza ngo aravuga ati ndabyizeye ngo Filipo iyo nkone bajya mu mazi aramubatiza urumva rero imana ikunda abayikunda kandi abayishakana umwete barayibona n'ubwo buryo nanjye
nagiriwe ubuntu n'Imana. Amina. Nagiriwe ubuntu n'Imana hari mu mwaka wa 82. Yego. Hari mu 82. Bo hari ku itariki urumva ntabwo nabyibagirwa. Imana yabwiye Mose. Enda yibuka. Ayibuka Imana yabwiye Mose ati ibi ngibi mbakore ntimuzabyibagirwe, muzabibwire n'abana n'abuzukuru banyu n'ubuvivi bwanyu n'abazabakomokaho bose. Muzababwire ko nabakuye mu Egiputa. Hari ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 82. Ni kera. Ntabwo ari kera cyane. Ntabwo ari kera cyane, ariko icyo gihe nari mpagaze mu nzu iwanjye mu nzu. Yego. Nari ndushye cyane. Nari ndushye ubyumve. Dore Bibiliya ijambo ry'Imana riba nk'umurongo wanditswe mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo. Uyu murongo uri mu gice cyaho cya 11 n'umurongo wa 28. Haranditswe ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Yego. Mwemeye ko abagaragu banjye munyigireho. Kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Yego. Kuko kunkora kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Rino jambo mwene da nkubwire ngo rino jambo, iri jambo ndarizi. Ukuri ndarizi, nkubwire ngo ndarizi mu mutima wanjye. Yantekereza ko nta n'umuntu wandusha kurimenya iri jambo. Rivuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Ariko ndatekereza ko unyumve neza n'abanyumva nabo banyumve neza. Ntabwo mvuze ko nzi kwigisha iri jambo. Hari abandi bantu benshi bandusha kuryigisha, ariko nanjye nabarusha kurimenya kose. Kubera ko burya kumenya ijambo no kumenya kuryigisha ni ibintu bibiri bitandukanye. Umuntu ashobora kumenya kwigisha ijambo cyane, ariko akaba atarizi, akora akabazi kuryigisha. Umuntu kandi ashobora kumenya ijambo ariko akaba atazi kuryigisha. Nubwo buryo kuri jyewe rero iri jambo ndarizi, uburyo Yesu aruhura abarushye n'abaremerewe. Byo ndabizi kuko jyewe ubwanjye nyine Yesu yampamagaye ndushye. Ndemerewe cyane, ndemerewe cyane. Nza mu itorero nari mfite agahinda mu mutima. Agahinda umuntu atari kurangiza, agahinda katarangizwa n'amafaranga, agahinda katarangizwa n'amashuri nize, agahinda katarangizwa n'imiryango. Nari mfite agahinda. Hari igihe njya nicara ngatekereza, nkumva nshaka uburyo nakabwiramo abantu ngo bakumve, nkumva simbishyikira. Ariko nkavuga nkabivuga mu ijambo rimwe, naje mu iri toro ryacu mfite agahinda karuta utundi duhinda tubaho mu isi. Ibyo mvuze ni uko karuta gutundi tubaho, kuko turarutana. Turarutana. Buriya hari agahinda umuntu agira gaherekejwe n'ijwi rimuri inyuma rimubwira ngo ibyawe byararangiye, nta kundi uzongera kugira amahoro mu isi, igisigaje gusa ni ugupfa kandi ugapfa nabi. Ngako agahinda karuta utundi duhinda. Nako nari mfite rero. Hanyuma kuri ya tariki navuze muri kwa kwezi muri wa mwaka, Yesu aransanga. Amen. Nasanga ndushye. Wenda kugira ngo byumvikane cyane, ni uburyo nari ndushye n'icyari kinteye uwo muruho. Umuruho nari nkutewe n'umuryango mvukamo, bene wacu tuvukana mu muryango. Urumva data, njye navukiye Cyangugu. Navukiye Cyangugu. Ubu ngubu ni mu karere ka Nyamasheke, ni mu murenge witwa Nyabitekeri. Aho niho navukiye. Mu buryo bw'itorero ni muri paruwasi ya Mukoma mu rurembo rwa Gihundwe. Noneho rero aho navukiye rero, data umbyara ni umugabo washatse abagore 120. Ijana na makumyabiri nibo bagore data yashatse.
ariko abagore ntabwo data yabatungiye igihe kimwe bose ngo ababatunze bose ahubwo yari afite abagore batandatu atunze yubakiye ingo zabo bitwa kwa nyirakanaka nyirakanaka batandatu na mama arimo hanyuma data aza kubaka indi nzu mu isambu ye data ye n'umugabo wari ufite amasambu manini cyane urumva n'uwa kera yari akebeshije abatwari bamukebera imisozi hanyuma rero aragenda yubaka indi nzu ku isambu ye itagira umugore yitirirwa ibi nzu ye bwite akajya yizanira n'abandi bagore yumva ashaka uwamaranye ukwezi akamwirukana akazana undi wamaranye amezi abiri wamaranye amezi atatu wamaranye icyumweru kimwe ujyanye inda ujyanye uruhinja mbese arashaka agera ku 120 ibyo rero nabimenye maze kuba umwana ari umuntu wakwibaza ati ibyo ngibyo yabibwiwe n'iki abo bagore bose ariko kuko sinari n'imfura y'iwacu n'ikirunda mfura noya ari uw'inyuma cyane ariko maze kuba umwana w'imyaka nka 13 icyo gihe mu muco nyine w'abanyarwanda byaremerwaga ko umwana umaze kugira imyaka 13 n'itanu yicaraho base bari kunywa inzoga mu bitaramo kugira ngo base baganire bumva bagaca imigani bagasakuza nta bakobwa bahegeraga n'abagore babaga bari mu gikari hirya ariko abagabo bagatarama bagaca imigani bagasakuza bakivuga intu nk'ibyo ariko abo bana bo mw'icyo kigero bakicara hafi yabo bakajya babahamagara bakabatunga umuheha w'inzoga bagasomaho bagasubira kwicara ariko bakumva ibyo base bari kuganira aho rero niho namenyeye uwo mubare w'abagore data yashaka kuko barabiganiraga bageraho bagatebya bati muze batuwa ukibuka abagore so yagiye azana mfite abagore wagiye uzana bati ngaho tangira ubavuge natwe tugende twibukiranye bakagenda rero avuga abagore ahereye kuri abo ngabo bafite abo ngabo akabavuga abo yibagiwe bakamwiza nyirakanaka kutamuvuze nyirakanaka wibunaka bakazamuka bakagera ku 120 naho nabimenyeye rero hanyuma mwabo bagore bose data yari afite rero na mama arimo yewe mu nda ya mama twavutsemo turi abana babiri yewe na mushiki wanjye mushiki wanjye niwe wari mukuru nanjye ndamukurikira rero giwe ni nuko mama yatubyeye turi babiri maze kuvuka ntabwo data yeye ko yanga mama aramuta mugira intabwa cyangwa se mbikazi aramwanga aramwanga aratwanga yirukana mama aragenda ajya kwa musaza wariho kwa marume iwabo bari barapfuye hanyuma kwa marume naho ntitwahabaye igihe kinini haza kubaho impamvu zo gukubagana kw'abana nyine mukamarume ntiyatunezererwa kubera ubukubaganyi bw'abana bwo mu cyaro bukubagana bwiba ndetse mukamarume rero ntiyabyishimira baratwirukana turahava turagenda mama akajya ajya guca inshuro ahantu yo kubona icyo turya aho agiye guca inshuro nyine byakunda batwemerera bakatugaburira tukanaharara hanyuma twaharara rimwe bakatubwira bati noneho ejo kuwo mutadukoreye muragenda tukagenda bavandimwe banyumva turaruha turaremererwa cyane hanyuma mama aza kugenda agiye guca inshuro ahantu baratugaburira ariko batwimaho turyama hanyuma turagenda mama twicara ku muhanda na mama haza kuza umugabo w'umunyembabazi iyo nzu y'umusamariya mwiza nihita nibuka uwo mugabo yari umusamariya mwiza yari umugabo mwiza w'umunyangeso nziza araza aratureba abwira mama nyine ati nimuze tugenda tujyana iwe turaharara mu gitondo atujyana ahantu ho mu masambu yari umugabo ufite amasambu menshi arimo nayo adatuyemo amasambu yari kure
bahinga ruko bakoze urugendo kujya guhingayo atujyanayo yari afite akazu yahubatse mu iyo sambu akazu ko kugamamo bagiye guhinga imvura yagwaba kugamamo cyangwa se basarura imyaka iyo badashoboye gutwara uwo mwanya bakayirazamo ako kazu rero aragenda aratubwira ati nka kano kazu mwibere mwaka kazu hari n'urutoki rwe atwereka insi yereka mama insina nkeya twajya ducaho igitoki izo nkuru nazo twazibwiwe na mama nyine kubera ko twari tukiri abana ibyo tutanabizi noneho rero tuba mwako kazu mama akajya guca inshuro nyine akazana tukarya natangiye ishuri umwaka wa mbere tuba mwako kazu umve ko data yatwirukanye tukiri batoya natangiye umwaka wa mbere tuba mwako kazu hanyuma mama agakora ibishoboka byose akanyishyurira amafaranga y'ishuri ntiyari na menshi cyangwa ntiyari na makeya mu icyo gihe ni ijana umwana yatangaga ku mwaka mama akarishaka akaritanga nkiga ndiga ndangiza kwiga umwaka wa gatanu ubu nisengeye w'amashuri atanu primeri ntacyo imana itakoze n'ubu ndayishimira cyane izina ryayo rihabwa icyubahiro niga amashuri yanjye atanu nyarangije sinagira amahirwe yo gukomeza kwiga nyine n'iyo miruho n'izo ngorane n'inzara birumvikana byari bikomeye hanyuma ndataha ngeze mu rugo numva mu mutima wanjye hajemo igitekerezo ndavuga nti ubu jyewe na mama na mushiki wanjye tuzakomeza kuba muri iyi miruho no kuba mu nzu y'icumbi ry'abandi kuzageza ryari ko data ariho iyo ngiye gusaba data ahantu nzubakira mama inzu ndahaguruka njya kwa data na mama sinamwakuye njya kwa data musanga mu rugo rw'aho ari ndamubwira ngo narinje kubasaba aho nzubakira mama inzu data arandeba aransuzugura cyane ntiyananyakuye nari mpuriye nawe mu rugo asohoka agenda ahera ko arakomeza arigendera ntanyakuye nicara ku irembo data aminuka amureba ndaturika ndarira cyane umugore we aranyumva ari mu nzu uko ndi kurira nk'urwo rugo data yarahatunze umugore w'umunyangeso nziza buriya hari abantu bagira ingeso nziza hari abantu b'abanyangeso nziza bitanagendeye ku gakiza atari n'uko akijijwe ni uko imana yabiremeye ni abantu b'ingeso nziza babaho uwo mugore ambona nicaye ku irembo aransanga araza arambaza ati se wa mwana we ko mbonye uvugana na so yamara kugenda ugasigara urira ni iki muvuganye ndamubwira narinjye kumusaba aho nzubakira mama inzu none ntanyakuye uwo mugore ahera ko araturika ararira urumva amarira y'abagore aba hafi uwo mugore araturika ararira ararira arihanagura amaze kwihanagura arambaza ngo ese ngo niko wa mwana we ni ngo ese ngo so ahaguhaye ngo wamenya kubaka inzu ndavuga nti nayubaka uwo mugore ahera ko arakata asubira mu nzu agenda arira arateka arahisha nicaye ku irembo amaze guhisha arampamagara arambwira ati ngwino hano ndaza ndi anyereka aho nicaye azana ibiryo arambereza ati ngaho rye ndamubwira nti ntabwo ndya ntabwo nazanywe n'ibiryo naje kubasaba aho nzubakira mama inzu uwo mugore arongera ararira aranyinginga ari kurira aranyinginga aravuga ati wa mwana we ati ihangane urye ati iso naza ati ndabimubwira ati kandi azaguha atari ko ihangane urye ndamubwira nti ntabwo ndya ntarabona aho nzubakira mama uwo mugore arangiye ndanga pe nsubira ku irembo aho nari nicaye nsubira ku irembo aho nari nicaye bibaye nk'isaa sita n'igice mbona data aratashye aturuka ku irembo hari umuharuro muremure tuzamureba mubonye ndaturika ndarira data araza angira iruhande aho nicaye
ntabwo yanyakuye data yari umugabo utagira imbabazi mu mutima ntabwo yanyakuye ahubwo yarambwiye ngo niko ntungo kandi wagarutse hano amubwira nti ariko ntaho nigeze njye aratambuka nta kindi yanyakuye ajya mu nzu ageze mu nzu wa mugore amutangira akinjira arambwira ati wumvise ikibazo uriya mwana afite data ntiyabyitaho arambwira ati uriya mwana atarababaye atafite agahinda kenshi ati kandi mwumve umve icyifuzo afite ma data arabyanga uwo mugore amubuza umutekano yajya kunyura hakamugarura ati niwumve ikibazo cy'uyu mwana yajya kunyura hakamugarura ati banza wumve ikibazo uyu mwana afite uwo mugore ni ukubera ko yari umugore we nk'undwakazi nyine akunda yaza kuba nka wa mugore nyine yahararutse aba yaramukubise ariko umugore amubuza umutekano ajya kunyura hakamugarura ati banza wumve ikibazo cy'uyu mwana data ageze aho abonye yabuze ahantu anyura aravuga ngo yewe nto ngo ngaho taha ngo ejo uzaze njye kuhakwereka ndamubwira nti sintaha kereka munyeretse aho nzubakira mama inzu hanyuma wa mugore araza amufata ukuboko aramujyana bajya ku ruhande hirya baraganira ibyo baganiye byose sinabyumvise ariko data aragaruka aravuga ngo ngwino njye kuhakwereka aranjyana anjyana ku isambu ye anyereka ahantu hangana naho warambika umukeka umwe mutoya umukeka umwe ari papa umbyara arambwira ngo niba ufite ubushobozi bwo kubakira nyoko ngo ngaha uzamwubakira ahashinga uduti arambwira ngo ntukarenge ahashinze ndamushimira kandi numva mushimiye mbikuye ku mutima uko mbonye akantu nzashyiriramo mama inzu rero data aragenda nanjye ndataha hanyuma njya gushaka umuntu uzamfasha kuhatunganya uburyo bwo kuhasiza neza agenda ndabimuganiriza umugabo umwe wakoreraga amafaranga nyine ndabimuganiriza ndamubwira nti data yampayeho nzubakira mama inzu none wamfasha ukazahantunganiza nkabona uko mpubaka uwo mugabo arambaza arebye ingano yanjye uko ungana n'icyo gitekerezo mfite aravuga ati ese wa mwana we ati ko iyi mirimo nkorera abaturage nanjye ariyo imfasha ati ko ariyo nanjye imfasha n'abana banjye ati ubwo ninza kugukorera wowe uzampemba iki ndamubwira nti mfite inkoko yanjye nzayiguha nari mfite agakoko umuntu yampaye mfite inkoko yanjye nzayiguha umugabo aranyemerera araza ndahamwe turajyana ndahamwereka tujyana naho twabaga na mama nyine njya gushaka ya nkoko nyirukaho nyine njya kuyishaka aho yagiye gutoragura nyirukaho ndayifata ndayimuha umugabo rero araza aratangira urumva hari hatoya arahasiza ni nk'umunsi umwe yahatunganije iwacu ntabwo haba imisozi miremire arahatunganya ararangiza hanyuma rero njya mu baturage gusaba ibiti byo kubaka iwacu aho mvuka ntabwo haba ubutaka bw'amatafari aya ngaya inkarakara abantu babumba abantu b'iwacu bose bubaka ni ibiti bubakisha kereka wenda abantu bakomeye bagura amatafari ahiye bakayagura kure ariko abaciye bugufi bose bubaka n'ibiti rero ndagenda njya gusaba ibiti umuturage ngiye gusaba igiti kandi batese akareba ingano yanjye nkavuga ati ese wa mwana we uransabye ibiti ngo uhaye igiti wamenya gutema igiti cyangwa se uwakigutemeraho wagitwara nkamubwira ntinabishobora ariko nuko imana buriya igitabo cya Yeremiya gitangira harimo ijambo rivuga ngo nakumenye kera no mu rwandiko Paul yandikiye abaroma aravuga ngo abo namenye kera ngo ab'imana yamenye kera iba yarabatoranije rero imana kubera ko yari mfite umugambi ngo uzagere n'igihe uzaba kuri iyi cano yabivuze TV noneho umuntu akagenda akandeba abantu barambabara umuntu akagenda
akanyereka ibiti mu ishyamba ryati iki n'iki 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 ndabiguhaye akagenda agashaka umuntu ukorera amafaranga cyangwa se wa wundi baha ibishyimbo cyangwa baha igitoki akamuhamagara akamubwira ati uyu mwana ibi tuzabimutemere kandi uzabimutwaze bimugereza aho azubaka Imana ihera umugisha ku baturage b'iwacu ibyo nshobora nkabikora nyine umuntu agatima ibyo biti agakuraho agace nshobora kwikorera akakankorera bindi akabintwaza abaturage b'iwacu baramfasha ibyo nshobora nkabikora iyo ndashoboye abaturage bakabimfasha akazu kamwe ndakubaka ndakuzuza ndakuzuza kakaviringo kameze gatya ariko ndakuzuza hose mama araza ava ahandi twari ducumbitse na mushiki wanjye baraza tuba mu kazu kacu amen tukabamo hose nubona nubumva ndi kubivuga barumva nishimye mu mutima amen kubera ko na nubakiye mama kazu mama agwa mu kazu namwubakiye ntiyagwa ku musozi ntiyagwa mu icumbi agwa mu kazu namwubakiye banumva binezeza cyane niyo ndi kubivuga niyo ndi kubivuga mama kandi yarapfuye njya gukorera amafaranga mbonye arwaye cyane mugurira ngurikirago ikirago cyo kuzamushyinguramo unabonaga arembye cyane ukibona nabyo ntibyabaga byoroshye ariko ndakishaka nkora amafaranga ndakigura ndaye mama ashyingurwa mu kirago gishyashya icyo gihe mbese ni nk'urugero ngo yari yosirikeye ubwo ni nka sirikeye ya none mama ameze nk'uwashyinguye urusororo urwego namushyingujemo mu kirago gishyashya nk'uburyo tugiye gushyingura umuntu urusororo mbona ko ariho nawushyinguje mama urusororo ibyo bintu bijya binezeza umutima wanjye cyane ikindi kandi byampesheje umugisha w'imana n'ubu kuba turi kumwe namwe mvuga imirimo y'imana ni uko nubashye mama imana iranezererwa nk'umugisha rero tuba mwako kazu kacu tukabamo urumva mushiki wanjye niwe wari mukuru babaye agakobwa k'agakumi kafunduye amabere karagenda kajya kwishyingira nanjye ngumana na mama nuko nanjye ariko mba ndi gukura mbaye akana k'agasore nuko ibi bintu imana yazanye byo kuzana abagore rero nabyo ni danje maze kuba agasore nanjye numva ndashaka umugore nawe wumva ibintu biba kuri iyi si kuko mutekereza ubwo ngubwo ngewe viyane nashaka ngo umugore nzagira nte azabahe azarya iki nagiye njya mbitekereza nkumva ari hatari ndagenda rero nsubira mu baturage ndongera nsaba ibiti bampa ibiti ndaza kuri ka kazu ka mama nomekaho akandi doka ari nk'ibiri bya gutya uhomekaho ntyo nzana umugore kakumba gato cyane wometse ku ya mama nometseho kameze gatya nzana umugore tubana n'umugore turaruha turatagangara utekereze umuntu w'umugeni watashye mu cyumweru utamenyerezwa nk'abandi bageni ngo bamuhe umutekesha ajye kumumenyereza mu rugo ahubwo agatangira agitaha afata isuka ajya guca inshuro anyura ahazana utwumbati anyura ahazana udushyimbo anyura ahazana utujumba anyura ahazana udusoya turagenda turaruha turatagangara hanyuma rero imana kubera ko itabura uko igira igihe kiza kugera abasaza b'iwacu bakuru bageze mu myaka nk'iyi ngeze baza kumpamagara kwicara ahantu bari abasaza bane sinzi uko bari babiganiriye mbese ni imana yari yabahuje ngo babiganire barampamagara twicara ahantu barambwira bati rero wa mwana we viyane icyo tuguhamagariye bati turagira ngo tukubwire ko ubuzima bwawe buratubabaza uburyo ubaho nk'uyu muryango bene wanyu bose bafite uburyo bwo kubaho ariko wowe uri umuntu ugenda uca inshuro usabiriza umerewe nabi bati ariko twifuje kukubwira ko iso yanze nyoko namwe arabanga ariko turagira ngo tukubwire ko
uyu muryango wanyu hani wanyu uyu muryango wanyu ugiramo ijambo utazi sogokuru wawe yari yaravuze ko naramuka apfuye uzazungura ibintu bye batariko kubera ko sogokuru wawe yapfuye kirakana kandi se yaranze nyoko iryo jambo ryo yikuvuga batariko twebwe turari kubwiye tubabajwe n'ibyawe rero twakugiraga inama ukwiriye guhaguruka ugasaba umurage sogokuru yasize akuraza babivuze numva ngize ubwoba ndavuga nti ibyo mbivuze ko data yanyicase barambwira bati ntajya azagutwara ndavuga nti nabitangira ntese barambwira bati washaka inzoga mu kabindi ukayimutura ukamusaba ku neza yakwima ukamurega tuzakubera abagabo hano bagabo numva bagiye kunyiza mu kibazo ntazashobora ndabaza ntese inzoga yo nzayikurahe barambwira bati tuzayiguha bano basaza baragenda banshakira inzoga mu kabindi barayimpa bampa n'uwo muri bo tujyana ujya kumvugira ijambo tujyana kwa data tugezeyo basuka inzoga baranywa baza kugera igihe baha uwo musaza ijambo umusaza arahaguruka aravuga ati ngewe naje ndi intumwa ya Vianney ati Vianney yarantumye ngo nze kumusabira umurage sekuru yasize amuraze agejeje aho ngaho atayagira ikindi yongeraho data yera ko arahaguruka amushikanuza ku gatebe aho yari yicaye nanjye niciye ku gasambi nka hariya nanjye banshikanuza banampagurutsa njye n'umusaza baratwirukansa baratwirukansa byo kuduhabura ngo ntitukomeze gutekereza ibyo ngibyo baratwirukansa urebe uwo munsi ukuntu batwirukanye nabi n'akabindi kacu twaba turi mu nzoga ntabwo twagacyuye nuko twatashye nabi uvuge muvuya turagenda niyo mpamvu nababwiye ngo ngewe imana impamagara mu itorero nari mfite agahinda karuta utundi duhinda rero kuva icyo gihe turagenda uhereye uwo munsi bene data data aranyanga data umbyara aranyanga urwango yanyanze na mama na mushiki wanjye arukubamo inshuro nyinshi zo kunyanga aranyanga anyangisha bene wacu bene wacu baranyanga banyangisha rubanda rwose abantu baranyanga abantu baranyanga ngewe nzi uburyo Yesu aruhura abarushye n'abaremere abantu baranyanga bene wacu baranyanga bagera ku rwego banyangiza buriya uretse kurengerwa n'imana yakumenye kera abantu bakwanga bakanakwangiza abantu baranyanze bene wacu barananyangiza baragenda bandemera amagambo y'ibinyoma bavandimwe ndagira ngo mbibutse ko abantu bajya barema ibinyoma bakabeshyira abandi iyo babeshyeye bikabashyira mu kaga kandi ari ibinyoma baragenda baranyangiza bandeshyira ngo ko njya ndogagewe nari mfite imyaka 30 y'amavuko bavuga ko njya ndoga bene wacu baransobanura uburyo njya ndoga baransobanura bene wacu baransobanura ndasobanuka abantu baranyumva ku musozi w'iwacu baranyumva ndabwira abantu bose banyumva ko uretse kurengerwa n'imana yakumenye kera abantu bagusobanura ugasobanuka bakaguhamya icyo utacyo ibintu bakuvugaho bakabishakira n'ibimenyetso ibinyoma biherekejwe n'ibimenyetso abantu bakabishaka bakabibona bakabyereka abantu bakabyemera keretse data uri mu ijuru wenyine kuko ari uburenganzira abarengana kuko ari mu mitima y'abantu iwacu ibya Vianney biramenyekana abantu bose barabyumva abantu bari kurubisambaza mu kivu ni bya Vianney baririmbaga abantu baragiye inka ku musozi ni bya Vianney baririmbaga abantu bajya mu isoko ni bya Vianney baganiraga njyewe ndagenda ndaruha bigera igihe ahantu ari ntuye ku kazu kanjye hari akayira kagana ku kigo cy'abanyeshuri pirimeri abana b'iwacu bajya muri pirimeri kwiga
bumvise inkuru zanjye ziririmbwa zivugwa n'ababyeyi na rubanda rwose abana bajya mu ishuri bagira hafi y'akazu kanjye urugomo rw'abanyeshuri bakavuze induru ngo mudutabare baratuze we induru ikavuga umva induru ikavuga nabambari nkajya mu nzu ngakinga nkegamira urugi nkarukomeza bagatera amabuye bagakubitaho ibiti mbese ibintu bya Vianney biba bibi ndagenda ndaruha naba ndahari ngasanga inzu yanjye bayisenyaguye n'amabuye n'ibiti bateraho ndagenda ndaruha agira ngo mbwire abantu bose banyumva ko Yesu aruhura abarushye n'abaremerewe niyo mpamvu ntangira navuze ngo nari mfite agahinda karuta utundi duhinda tubaho ndaruha igihe kimwe mfata icyemezo ndebye uko bene wacu banyanga ndebye uko merewe ndavuga nti n'ubundi bene wacu bazanyica ariko bazanyica nabi bazanyica urubozo ibyiza reka niyice niyahure uriya satani iyo yumvise ugeze kuri bene ako kantu ukavuga ngo wiyahure aragufasha naragufasha satani araza aramfasha satani antera inkunga aramfasha uburyo nkwiye kwiyahura uburyo ninkiyica bene wacu bazanyica nabi ariko niyica ndiyica neza mbese arayumvise urumva twavugiye hafi y'ikivu abantu bajyaga biyahura mu kivu abandi bakimanika mu migozi ariko genda tekereza ndavuga nti niyahura mu kivu umurambo wanjye nuzamuka abanzi bazashungera imimanika mu ngozi nabyo bizaba ari uko ibyiza nshaka umuti wanyica aba ari wowe niryamire hanyuma umugore wanjye nasanga napfuye azajya kubwira iwabo baze bajye kuyishyira umuti ndawushaka ndawubona hari imiti kera bateraga mu makawa bitaga dedeti umuti ndawubona ndaza hari ku cyumweru kuri ya tariki nababwiye ya 25 z'ukwezi kwa 11 umwaka 82 umuti ndawushaka ndawubona ndaza ndawutunganya neza mu gasafuriya ndawufata wari umuti w'ifu ndawufata ngushyira mu oya kirori ni rukwayo yari amazi undi ni dedeti y'ifu bateraga mu makawa y'umweru bahungiraga ibishyimbo noneho rero ndawufata ndawutunganya neza mu gasafuriya nshyiramo utuzi duke yakaba agakoma ndawufata mpagarara mu nzu yanjye nari umukatolika icyo gihe ndahagarara mu nzu n'agasafuriya mfite mu ntoki gutya karimo dedeti ndambura ukuboko gutya ndavuga nti bikira mariya we ntabwo rero ndagiye nta kundi mfata wa muti ngiye gushyira ku munwa numva ijwi ry'uruhura barushye n'abaremerewe numva ijwi hari ku manywa sinari nsinziriye si kurota si indoto si n'ibitekerezo numva ijwi rirampamagara ngo yewe Vianney uriho imana iratuzi izi n'amazina yawe rirampamagara ngo yewe Vianney nditaba ndikarame rirambwira ngo wikwiyahura ngo ndabizi ko ubabaye undabizi ko ufite agahinda mu mutima ngo abikuhereye none ntukongere kunywa inzoga ntukongere no kunywa itabi kandi agahinda kose ufite kazarangira umutima utereka hasi ahubwo ntangira gutekereza ngo uyu muntu uvuze ngo simwiyahure ninde cyangwa abwiwe n'iki ko ndi bwiyahure n'umugore wanjye ko ntigeze mbwira ko uyu munsi ndi bwiyahure uyu muntu ninde ndatekereza ndasohoka njya hanze nzenguruka ku nzu ndeba hirya ndeba hino ndeba ahantu hose sinabona uwo muntu ngaruka mu nzu mbese ndajugira nyoberwa ibintu bibaye numva iryo jwi ryagarutse ryampamagara ngo yewe Vianney nditaba ndikarame rirambwira ngo mbese ntiyamenye uwo muvuganye ndavuga ngo ntabwo namumenye rirambwira ngo ndi Yesu wakubambiwe mwami nahabwe icyubahiro rirambwira ngo ndi Yesu wakubambiwe ngo nigere ukubwiye ngo wikwiyahura ngo ndabizi ko ufite agahinda mu mutima ngo ari kubereye none ntukongere ku nzoga n'itabi ngo ako gahinda kose ufite kazarangira ngumaho hari ku cyumweru uwo munsi hari ku cyumweru ngumaho ngaho ariko iryo jwi nkimara kuryumva ntabwo namenye ukuntu bingendeye
meze n'umuntu wagiye ahandi hantu ntazi aho hantu nagiye namaze icyumweru nta bindi bintu bindi nzi ndabintekereza niba navuganaga n'umugore ntabwo mbizi niba nararyaga ntabwo mbizi sinzi ahantu imana yari yanjyanye mpamara icyumweru kirangiye nuva ngo ku kindi cyumweru nagiye kubura amaso gutya nk'uko umuntu yakanguka mu nzozi mbona niciye mu rusengero rw'abarokore mbona niwe nicaye urwo rusengero rwari ruri hafi y'aho ntuye ntabwo nari ndigeze urumva nyine ari umukatolike ntabwo nari ndigeze nkwinjiramo n'umunsi umwe ntabwo nari ndigeze nkwinjiramo urwo rusengero n'umunsi umwe n'uwo munsi nahumutse gutya mbona niwe nicaye noneho mu mwanya mutoya numva umuntu umwe arahagurutse mu rusengero arambura bibiliya asoma ijambo ry'imana asoma amagambo yanditswe mu rwandiko Pawulo yandikiye abaheburayo igice cya kane ku murongo wa 12 haranditswe ngo kuko ijambo ry'imana ari rizima rifite imbaraga ngo rigira ubugi buruta ubw'inkota zose rirakeba rigahinguranya rigabanya ubugingo n'umwuka rikagabanya amagufwa n'imisokoro ngo kandi ribangukira kugenzura ngo rikamenya iby'imitima yibwira n'iby'igambirira ngo nta cyanya kitagaragara imbere y'ijambo ry'imana ngo ahubwo ibyaremwe byose ngo bitwikure nk'ibyambaye ubusa imbere y'imana izabaza umuntu wese ibyo yakoze uyu mwana yasomye kari agahungu k'agasore kasomye iryo jambo yavuze ngo amina amaso yanjye arahumuka arahumuka mbona ndi mu rusengero mbona umwarimu kazi wahayuraga witwa Rodia yicaye nk'ahariya ku ruhimbi n'abadiyakoni bamuri iruhande mbona korari iri ahangaha mbona nyicaye iruhande nibaza uburyo naje muri urwo rusengero rw'abarokore numva biranyobeye nshaka guhaguruka ngo nsohoke nabyo birananira ndakomeza ndicara uwo mwana arasobanura nk'uko abantu basobanura mu rusengero arasobanura aravuga ngo mwese murabyumvise ngo ko ijambo ry'imana ari rizima rifite imbaraga aravuga ngo imbaraga z'ijambo ry'imana ngo niyo uzaba akwiye iwanyu mwese muza hano ngo ni imbaraga zabazanye z'ijambo ry'imana aravuga ngo mwumvise kandi ko bibangukira kugenzura bikamenya ibiri mu mitima y'abantu ngo mwese uko mwicaye aho ngaho ngo ryabagenzuye ngo ryamenye ibiri mu mitima yanyu ngo murimo abantu baje mufite amashimwe yo gushimira imana ngo ijambo ry'imana ryakiriye amashimwe yanyu ngo murimo n'abantu babaye bafite agahinda ngo nabo ngo bamenye ko ijambo ry'imana ryamenye agahinda bafite ngo kandi buri munsi nibaryizera ngo rirabamara agahinda bafite nawe ugezemo ariko mwana amatwi yanjye arazibuka ibyo bintu ndabyumva ahubwo ndavuga ntese uyu mwana arinze avuga ngo mfite agahinda niba ngafite ko ari akange kamutwaye iki bituma aza kunyigisha mu kiliziya yabuze ibindi yigisha ngo birirwa nyigisha ngo mfite agahinda ariko nongeye gushimira imana abantu bose mwumvaga gushimira imana turamburiye amaboko mana turagushimira kuri imana inuhura abarushye n'abaremerewe uwo mwana ni nayo magambo yagarukiyeho kwa ryari ijambo ry'urufunguzo ajya kwicara ubwo rero abaririmbyi wenda bararimbye ntabwo byo nabyitayeho ahubwo haza kuza umwigisha w'ijambo ry'imana uwo mwigisha aterura amagambo yanditswe mu gitabo cy'itangiriro igice cya 37 uhereye wenda ku murongo wa mbere aho ngaho aho hantu havuga inkuru z'umuntu witwa Yosefu mwene Yakobo na bene se uwo mugabo asobanura izo nkuru avuga Yosefu avuga urukundo Imana yamukunze avuga uburyo Imana yamukundije se Yakobo ku nsi Yakobo nawe yakunze uwo mwana amurutisha bene wabo amudodesha n'ikanzu nziza y'umweru yihariye avuga uburyo Imana yarotesheje Yosefu inzozi zigana kuvuga ko ari we uzaba umutware wabo
avuga ngo ujye bahambiraga imibanga imari yabo yitura hasi ngo umuwa Yosefu usigara uhagaze avuga uburyo yarose ngo uburyo yarose izindi nzozi Yosefu inyenyeri n'ukwezi ngo biza byikubita imbere ngo byose biraza byikubita imbere ye ngo abirotorera bene se bene se kubera ngo uko bari bakuru nuko yahoze avuga izo nkuru ngo kubera ko bene se bari bakuru ngo bo barabitekereza basanga imiba yose uko ari cumi n'umwe ngo nabo bene wabo cumi n'umwe ngo bose bazaza bikubita imbere ya Yosefu ngo bumva barabite ngo avuze ibyo nkuru z'uko inyenyeri n'ukwezi byikubise imbere ye ngo nawe ibara ngo araza abisobanura arotorera se izo nzozi ngo nasara mu cyaha avuga ati niko sha njyewe na nyoko na bene wanyu tuzakwikubita imbere basi Yosefu ngo ariko abivuze gutyo bene se ngo batangira kumwanga icyo gihe ngo baramwanga baramwanga ngo baravuga ngo baramwanga ngo bigera ku gihe ise bene se bagiye kuragira inka mbese inkuru za Yosefu ndatekereza ko abantu benshi muraziza reka niyo gutindira izo nkuru muraziza bigera ku gihe ngo bene se bajya kuragira umukumbi wa se i Shekemu noneho ngo ise aza gutekereza ngo babwira Yosefu ati genda ujye kundebera uko umukumbi umeze na bene wanyu bagenda bagemuriye abikoreye n'ingema bashyiriye wageze aho bita i Shekemu wahura n'umugabo yabuze bene se mu ishyamba yaba abuze ngo ariko haza kuza umugabo uhagose waramubaza ati wa mwana we uravaho ukajya he waravuga ati ngiye gushaka bene data bagishishije intama none nababuze baravuga ati niba ari bene so numvise bavuga ko bagiye kuragira aho bita Dotani Yosefu ajya i Dotani aragenda uwo musaza yari gusobanura ayo magambo aravuga ngo Yosefu ageze i Dotani ngo ahagaze ku musozi ari kumanuka abasanga ngo baravuga ngo dore ka karosi karaje baravuga ati ka karosi karaje mureke tukice rero ngo hanyuma kanzu ye tuyimwambure tuyisiga amaraso tuzajye kubwira data ko ari inyamaswa zamuririye mu ishyamba ati ibyo rero barabikora Yosefu araza bageze iruhande bamutura ingemu yari abazaniye bayijugunya nka hariya ngo bafata Yosefu bagiye kumwica ngo umwe muri bo uwitwa Yuda arababwira ati muri iki twe kwica mwene data ni amaraso yacu ahubwo nimuze tumujugunye mu rwobo ruri hariya azapfiremo amazi azamwikiremo cyangwa inyamaswa zizamuriremo ariko twe kwisiga amaraso ya mwene wacu ngo bumviye inama niyo baramuterura bamujugunya mu gipfarwa ngo bamaze kumujugunyamo baragenda ngo bari ubu nuko usaza yari kwisobanura nanjye imana yanzibuye amatwi ndi kubyumva sanga nigiye ngo baragenda bajya ku ruhande ngo noneho umwe muri bo ngo witwa Rubeni barabwira ati ariko ubundi buriya dukoze iki kujugunya mwene data mu rwobo bakazapfiramo gusa bimaze iki mwaje tukamukuramo tukamugurisha n'abashimeyi banyura aha ngaha bagenda bagura abantu ntadupfira ubusa ngo abantu bose bumva ni byiza batari kudupfira ubusa twigure n'ayo mafaranga ahubwo ngo babonye abashimeyi barabahamagara rero ngo baca imigozi y'ishyamba bayoherezamo bazamura Yosefu baramugurisha ngo Yosefu aragenda uwo musaza avuga inkuru za Yosefu ko yageze mu Egiputa ukuntu yabaye umutumwa kwa Potifari ukuntu byaje kugera kuri muka Potifari ukuntu bamusize mu nzu ye bagafungwa ukuntu imfungwa mugenzi wabo baje kumusangamo arabisobanura uwo musaza arabirangiza avuga ukuntu Yosefu yaje kurotora inzozi n'uburyo baje kumukura muri gereza ajya kurotora inzozi n'uburyo umutware wo muri Egiputa yamugize minisitiri w'intebe kubw'ibyo arabisobanura avuga uburyo nyuma yaho bene se wa Yosefu iyo bari wabikanani inzara yahateye ngo baza guhahira ikanani basanga Yosefu ariwe mutware w'ibintu byose avuga uburyo bamwakiriye yakiriye bene wabo n'uburyo finali yaje ku mutware wabo nk'uko imana yimuhotesheje mu nzozi umusaza akarukira aho ngaho aravuga ngo ntimubyumvise mwese ngo ko imana ni iyo gusezeranije ibintu ngo nubwo byanyura mu nzu itameze imeze gute imana izabisubikomeye
numva numviye inkuru ndayumvise yose numva ndayumvise kugeza ku mutima n'ubu ndayizi n'ubu uretse ko nisobanuye nko mu magambo magufi nayigusobanuye nicaye ukayumva buri kintu ko nayumvise uwo munsi n'ubu nayigusobanuye ntabwo bari cyane noneho ahantu nicaye numva jyewe ntabwo nkiri Vianney ahubwo numva ndi Yosefu rwose numva ndi Yosefu numva bene wacu banyanga ni nka bene wabo Yosefu bamwangaga numva iyo mana mwumve numva kwizera numva iyo mana yarengeye uwo muntu witwa Yosefu nanjye izandengera niba amaboko bizaba ari uko ariko nishaka kundengera nanjye izandengera numva ndabyizeye buriya bibiliya iravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana nta muntu wakwizera ibyo atumvise numva ndabyizeye urebe ukuntu nabyizeye ngeze no ku itariki yo kujya kubatizwa mwarimu wacu yatwigishije umubatizo tugiye kubatizwa atwicaza twese abigira umubatizo azana rojisitiri igitabo cya rojisitiri yandikamo abanyamubatizo bagiye kubatizwa agenda yandika imyirondoro yacu yose angeraho aravuga ati harya ati wowe witwa ndamazina yawe nitwa Himbana Yosefu ati Yosefu ndi ati ntarindi zina wigeze umbwe nti kera nitwaga Vianney none nsigaye nitwa Yosefu kubera ko ryagufashije ryaragufashije ihita uryihima arambwira mwarimu arambwira ati rwose ati niwihangane ukomeze witwe Vianney ati ntibizakubuza kujya mu ijuru ati kwa mazina yawe yamaze kwandikwa muri perefegitura yageze no muri kapitali kujya kuyahindura byagora nakomeza witwe Vianney kizatuma utazajya mu ijuru rero iteraniro rirasoza turataha turataha turi mu rusengero dusohoka uko abakiri basohoka mu rusengero nyine iteraniro risoje kajya numva ijwi rindi inyuma rimbwira ngo jya kubwira Rodiya Rodiya ni umwarimukazi wayoboraga uwo mudugudu rikambwira ngo ujya kubwira Rodiya nakebwa gutya rikambwira hano inyuma ngo ujya kubwira Rodiya nahindukiye rikambwira ngo ujya kubwira Rodiya iryo jwi rirankurikirana ringeza ku kibuga cy'urusengero hanyuma nza kubona umuntu uhagaze yitaruye wenyine ndamwegera ndamubaza ntese ko nifuza kuvugana na mwarimu wanyu namubona gute arambwira ati niba umukeneye uramwandikira agapapuro nkamushyire kumubwira ko umukeneye hanyuma nawe araza muvugane ndamubwira nti nta rupapuro mfite nta n'ikaramu mfite ahera ko afungura bibiliya ye akuramo agapapuro arampereza ampa n'ikaramu nandika kwa gapapuro nti kuri mwarimu hari icyo nifuza kukubaza nitwa Vianney kandi nduwo mu Gatulika mwako gapapuro aragenda agashyira mwarimu nanjye nsigara mpagaze ku kibuga cy'urusengero aho nsigaye mpagaze satani umwanzi w'imana arahansanga aracyankurikiye arambaza ati Rodiya umuhamagariye iki satani ati uriya mugore w'igishegabo wigize igitangaza wigize ishyano ku musozi ati n'abagabo bakomeye ntibamutinyuka nkanzwe wowe umuhamagariye iki ku isonzi igiye gukorera ahangaha ati rukava nanjye nibaza ikintu mpamagariye Rodiya numva kiranyubiye satani arambwira ati izo nzira gukorera ngaha hunga va ahangaha Rodiya ataza kuguruka zanjye wagiye ndiruka bemeda navuye ku rusengero niruka ngera ku mabotike yari haruguru urusengero mpageze ngeze kwa ayo mabotike numva rya jwi riragarutse rirampamagara ngo Vianney ngo niki kiri kukwirukansa ngo subira ku rusengero vuba ngaruka ku rusengero ngeze mu muryango w'urusengero nkariya mbona Rodiya ahagaze mu muryango w'urusengero afite ka gapapuro amwandikiye agafasha atya aravuga ati wa muntu wanyandikiye kano gapapuro yifuza ko tuvugana ari hehe iryo jwi ry'uwo mwarimu ririmo amahoro ririmo ubutabazi ririmo ibintu byiza ndiruka ndamuhobera n'imigewe ati ni wowe ntinyo ati noneho ngwino n'umubwire rero azamuka haruguru urusengero hakandi ku busitani gatoya azamuka ariko aganamo aricara nanjye ariko ubwo uko Rodiya ndi imbere nanjye mukurikiye na shitana ndi inyuma ariko umbaza ati ubwo ko umushoreye ugiye kumubwira iki nanjye ngashaka ikintu ngiye kumubwira kikanyubira ariko Rodiya agera ahantu aricara arambwira ati nawe niwica ndica
arambwira ati ngaho mbwira icyo washaka kumbwira bemeza buri ijambo ry'imana ni rizima rifite imbaraga bibiliya iba mu murongo uvuga ngo mbatumye muri intama hagati y'amasega ni yesu wari bwiye abigishwa be mbatumye muri intama hagati y'amasega ariko mugira ubwenge aravuga ngo ndabizi ko bazabagirira nabi bazabakura mu masinagogi bazabajyana mu nkiko n'imbere y'abatware ariko ntimugahagarike umutima w'ibyo muzavuga kuko umwuka wera azabavugira niryo jambo rishatse kuko umwuka wera azabavugira rodi yambwiye ati ngaho mbwira numva muri gihe hajemo amagambo isoko ariko numva hajemo isoko y'amagambo mbwira rodiya iby'ubuzima bwanjye na mama na mushiki wanjye ndabimubwira umwuka wera ngo afite uko yabivuze vuba vuba mubwira ukuntu abantu b'iwacu banyanze mubwira ukuntu bambeshye ko njya nduga ndabimubwira byose ndarangiza ndabwira ngo rero mwarimu ikintu kinzanye hano hari umuntu wo mu idini ryanyu wambwiye ngo mwebwe mujya muvugana n'imana ikinzanye rero nje kukwinginga ngo kuko niba mujya muvugana n'imana rwose mwari nugera ahantu imana iba uzambabarire uyibwirize ingorane zose nkubwiye uzayimbarize ngo ubwo amaherezo ya viyane azaba yayo we nawe narangirije nugera aho imana iba rwose nugera aho imana iba uzayimbwirize ingorane zose nkubwiye uyimbarize ngo amaherezo ya viyane azaba yayo mwarimu arambaza ati niko nti ninde wakubwiye ko tujya tuvugana n'imana ni umuntu wo mu idini ryanyu wabimbwiye arambwira ati umuntu wabikubwiye ntabwo yakubeshye twebwe dusenga imana yumva kandi ikavuga ati ubwo rero ahubwo ikibazo viyane kumva abantu bose bavuga ko uyoga ntabwo uyoga ndabona nti mwari nigewe ntabwo njya ndoga ntabwo njya ndoga ntahubwo nugera aho ngaho imana iba uzabanze uyibaze ko njya ndoga ndumva yitabiyoberwa nikubwira ko njya ndoga uzandike nzapfe nabi ariko nikubwira ko ntaroga uzayimbaze ngo amaherezo ya viyane azaba yahe mwarimu arambwira ati menye ko bakubeshyera ati kandi mbyemejwe nuko ugombye gutanga imana h'umugabo ati ngaho taha rero nzakubariza imana ikizambwira ku byawe nzakikubwira mwarimu turatandukana ndataha hanyuma ngeze mu rugo nijoro ndaryama ndarota ndota umuntu ambwira ngo ariga viyane ngo wowe ngo ufite ibyifuzo byinshi ngo ariko bikwiye kuvamo icyifuzo kimwe ngo n'ibyaha byawe ngo bikwiriye kuroha mu nyanja nanjye mbaza iryo jwi rimbwiye ndabibaza ngo mbese ibyo ngibyo mbwiye none nabyibagirwa ko nari kuzajya kubibwira rodiya ko niyo njya mbwira ibintu byanjye irambwira ngo byuka ubyandike utabyibagirwa fata ikaramu n'urupapuro ndabyandika mu gitondo kare nzinduka kwa mwarimu rodiya ngera mu rugo nsanga niho akibyuka hinguka mu marembo nawe ahagaze mu muryango ariho akisohoka ndasuhuza ntimwaramutseho arande turi aho ati hariya wambwiye ko witwa nitwa viyane ati viyane we turi aho turacyariho tugeze ku kise ndaho ndari ko hari ikintu cyampamagaye nijoro kirambwira ngo mfite ibyifuzo nanjye hari igihe njya mbyibuka ngaseka ndari ikintu cyampamagaye nijoro kirambwira ngo mfite ibyifuzo byinshi ngo bikwiye kuvamo kimwe ngo n'ibyaha byanjye nabyo ngo bikwiye kuroha mu nyanja nkibwira ko nabyibagirwa ndi kuzaza kubikubwira kiramwe ngo nimbyandike nzaze kubikubwira turaho nabyanditse rero mfata urupapuro ndabimuhereza mwarimu arasoma arambwira ati viyane wenda ikarame ati yesu aragukunda ati kandi aragushaka ataragushaka ndetse cyane ati ubu ngubu ni yesu wavuganye nawe ni yesu wakuganirije kimwari ntiyanganirije ngo ikise ko atambwiye igihe azanyikira ngo mve muri bariya bantu banyanga akaba atambwiye aho nasuhukira ngo mbave iruhande ubwo se yambwiye ngo iki mwarimu ahera ko yinjira mu nzu arambwira ati ngwino anjyana mu cyumba cy'amasengesho mu nzu iwe turicara afata bibiliya ye
asoma amagambo yanditswe mu butumwa bwiza bwa Matayo mu gice cyaho cya gatanu mu gice cya ngira ngo cya karindwi ariko reka mvuge ayo magambo nubwo ntabonye ndabonye ibice byanditswe mu ariko ni ahantu havuga ngo ntimugakeza abami babiri kubera ko mutashobora gukorera imana n'ubutunzi aho ntimukiganyire ibyo kurya n'imyambaro kuko abapagani nabo barabishaka kandi se mwijwazi ko mubikeneye hepfo cyane hariho umurongo uvuga ngo ahubwo mubanze mushake ubwami bw'imana no gukiranuka kwayo ibindi byose muzabyongerera arambwira ati ni icyo yesu yakubwiye rero nubwo ufite agahinda kenshi mu mutima nubwo abantu baguhagurukiye bakakwanga ariko ubanze wishakire ubwami bw'imana ni Matayo gatandatu mirongo makumyabiri na gatatu na rimwe na mirongo itatu na rimwe haravuga ngo nuko ntimukiganyire yego mugira ngo tuzarya iki cyangwa ngo tuzanywa iki yego cyangwa ngo tuzambara iki yego kuko ibyo byose abapagani babishaka yego kandi so mu ijuru aziko mubikwiriye rwose byose amen hepfo rero havuga ngo nuko mubanze mushake ubwami bw'imana no gukiranuka kwayo ibindi muzabyongerera arambwira ati nicyo yesu yakubwiye rero nubwo ufite agahinda kenshi ubabaye ariko ubanze ushake ubwami bw'imana nuwushyikira ibindi bizarangira ati ikindi yesu yakubwiye rero yakubwiye ngo n'ibyaha byawe bikwiye kuroha mu nyanja atubwo rero icyo yesu agushakaho ni uko uzabatizwa mu mazi menshi ati viyane ko nk'uko ngusobanura ibyo yesu yakubwiye ibyo agushakaho wahitamo kumvira iri jwi riri kuguhamagara ati ndabyemeye ati niba ubyemeye rero ati pfukama hano ndapfukama buriya ni ibintu gupfukama ibintu byiza ni ikimenyetso cyo kwicisha bugufi imbere y'imana ati pfukama tugusenye ndapfukama baransengera mwarimu wacu yari ari kumwe n'undi mudiyakoni baransengera mwarimu rodiya yari azi gusenga yasengaga imana mwarimu rodiya arasenga uko ari gusenga nkajya numva umutwaro nari mfite ku mugongo uri kugenda umvaho usenga umvaho numva mbese numva umuriro wose uri gushira yavuze ngo amina numva naruhutse mwarimu arambwira ati rero viyane atuhereye kuri uyu munsi wa none ubaye umwana w'imana ati kuko urusika rwagutandukanyaga n'imana urukuyemo ni ukwihana atubwo rero ntukongere kwihuna kubariza imana ubwawe uyibonyeho uburenganzira ujye uyibariza ibyo uzayibaza izagusubiza n'ibyo uzayisaba izabiguha mwarimu aransezerera ndataha nageze mu rugo ni nk'isaa cyenda kwa mwarimu narahatinze ageze mu rugo abibaye nka saa cyenda mpageze numva mu mutima wanjye ndatekereje ngo reka mfukame nsenge nka kwa kundi rodi yahoze asenga urumva nari umukatolike nari imenyereye dawe uri mu inyuma ndakura musamariya andi masengesho akurikirana gutyo abantu baba barize ariko numva nibutse ko rodi yatangira yavuze ngo mwami yesu nanjye abari aho ntangirira ndavuga ni mwami yesu mvuze gutyo numva rodi yaraje anyinjiramo ntangiye kuvuga amagambo nka rodi ndasenga n'ijwi rirenga ndasenga nk'abarokore ndasenga numva amasengesho araje ndasenga abantu b'iwacu bari mu mirima bahinga n'abari gutaha urumva hariya saa cyenda bose baraza baguta inzu yanjye bavuga amagambo menshi ndi gusenga bamwe bati mwese muze murebe uburyo bikira mariya yamuhannye bati bikira mariya yamuhannye bati yamuteje ibisazi yasaze abandi bati ntabwo ari bikira mariya ubwo ndi kubumva bari hanze nanjye ndi gusenga abandi bati ntabwo ari bikira mariya ahubwo ni abantu yishe bari kumugaruka bamuteje ibisazi baravuga amagambo menshi ndasenga
ndasenga ngiye kubona mbona imbere yanjye haje umucyo mwinshi, uwo mucyo uranzenguruka ako kanya mbatizwa n'umwuka wera. Haleluya. Imana nihabwe icyubahiro. Amen. Uwo munsi nabatizwa n'umwuka wera, nagize ibyishimo mu mutima wanjye. Abantu bose babatijwe n'umwuka wera barabizi, ibindi kuvuga abantu bajwe n'umwuka wera barabizi, nta kindi kintu kiri aha munsi y'ijuru kinezeza nko kubatizwa n'umwuka wera. Ntacyo. Gushyingirwa nabyo biranezeza, kubyara nabyo biranezeza, yewe no kubatizwa biranezeza, no guhabwa inka n'ibindi, no gukira no kubona amafaranga yo kurangiza amashuri n'ibindi, nta kintu kinezeza nko kubatizwa n'umwuka wera. Ntacyo munsi y'ijuru ntacyo binezeza, nta kiriho kinezeza nko kubatizwa n'umwuka wera. Ubatizwa n'umwuka wera umuntu agiye kwishyura miliyoni akavuga ati yigumane. Mbatizwa n'umwuka wera ndanezerwa, numva agahinda kose kambaga mu mutima karashize. N'ubu tuvugana mwumve kuva 82 kugeza none iba imyaka 40. N'ubu ntabwo ndongera kumva mfite agahinda mu mutima. Oya, byararangiye iby'agahinda kuriye byararangiye. Kandi si uko ndahura n'ibindi bigeragezo nk'abandi ba Kristo mpura nabyo, ariko ibyo nahura nibyo byose ntibirongera kuntera agahinda nk'ako nari mfite icyo gihe. Oya. Imana, ndagira ngo numvise abantu bose banyumva ko Imana imara agahinda mu mutima. Pasite, ni ukuri pasite, Imana iri mu ijuru ikumbera umugisha pasite. Amen, ndawakiriye namwe kandi Imana ibahe umugisha. Uduhaye ubuhamya kandi ubuhamya bwawe buranyubatse. Asante. Ndahamya ko namwe abadukurikiye muri ku mpera y'isi, abari mu Rwanda, abari hirya no hino, abari aho pasite avuka, mwese ab'i Rusizi iwacu, ndabizi ko ibi pasite avuga muri bo murabyumva. Rero Imana ibahe umugisha abadukurikiye mu kiganiro, mu buhamya pasiteri yaduhaye, ijambo ry'Imana twigishije, ibyo yatubwiye byose nimo bikurikiza muzajya mu ijuru. Ahubwo reka rwose n'akandi kantu gatoya, n'ab'iwacu barabyumva rwose. Noneho wumve, maze gukizwa uko nguko, neza imbuto iwacu aho mvuka. Ndazera, abantu iwacu basigara bavuga batumva Viane yararugaga ariko ntabwo akiroga. Rwose pe, abantu bacu barabihangira ati Viane yararugaga kera ariko yarabitse ntabwo akiroga. Ni umukirisitu. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro nuko. Pastor, ndishimye cyane. Amen. Rwose kandi pe, Imana ikomeze ikongerera imbaraga zaguye gusaza neza. Amen. Uzagera imbere ya Yesu udafite iminkanyaro, udatinya, udafite ubwoba, kandi azagufasha. Amen. Ya turabashimiye rero abadukurikiye ku Mpanda TV no kuri yabivuze TV, mwese turabashimiye aho muri hose, Imana ibahe umugisha. Iki kiganiro rero nimumaze kucyumva, ukumva ubuhamya hari aho bugukuye, kanda share uherereza abandi bumve ubu butumwa, uzaba udufashije gukora umurimo kandi Imana izaguha umugisha. Nawe nugera imbere ya Yesu uzabarwa nk'uwabwirije kandi nyamara utaragiye ku ruhimbi bwiza. Uwiteka abaho umugisha aho muri hose. Reka nsabe pasiteri wacu adusengere, namwe abasengere, abatureho kwihangana imbaraga z'Imana. Waba uri mu bigeragezo wenda nk'ibyo pasiteri yanyuzemo cyangwa se ibirenze ibye, ariko nagira nkubwire ngo iyagiriye neza pasiteri nawe izakugirira neza. Iki cyari igice cya mbere cya pasiteri aduha ubuhamya bwaho Yesu yamukuye. Rero ndagira ngo mbabwire ngo mu gice cya kabiri noneho pasiteri azagaruka atubwira noneho ibyiza Yesu yamukoreye birenze ibindi. Reka musabe rero abasengeri. Reka tuyishimire Imana yacu. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu, turagushimira urukundo rwawe rwinshi. Urw'umuririmbyi yavuze ko rusumba izuba, rugasumba ukwezi, n'ikuzimu rukagerayo. Aravuga rwatumye Yesu aza mu isi yacu kugira ngo indushyi zose aziruhure. Aranavuga ngo cya kirera cy'inzererwa rwatumye Yesu acyakira. Turagushimira ku rukundo rwawe ari rwo rutumye turiho kugeza none, ni rwo rutumye twicaye aha ngaha muri iki kiganiro tugize. Kandi turagushimira ko wasizeho ubu buryo nabwo
bwo kumvikanisha ubutumwa bwiza ku isi yose aho umugaragu wa Vianney ntashobora kugera muri iki cyaro twicayemo habonetseho uburyo buzatuma abantu bose bumva kuri Imana iruhura abarushye n'abaremerewe abababaye nk'uko nari mbabaye mwami w'abami nabo turabasengera kugira ngo ubagire neza ubatabare baruhure nk'uko nanjye wanduhuye turagushimiye ko wumva gusenga kandi ko witegura kudukorera ibiruta cyane ibyo twamenya gusaba mu izina rya Yesu umwami wacu amen amen Uwiteka abahe umugisha.